nanone reka twongere tubasuhuze inshuti bakunzi ba Bingwa News TV aho muherereye hose. Uyu munsi turi tariki 28 ukwezi ni ukwa 8 umwaka ni 2023. Ngende Patrick Maisha nanjye ni Magarambe Theodore. Theo wiriwe iyo neza mayi makuru y'iminsi neza cyane weekend yagenze neza oh cyane aha uyu munsi ni kwa mbere sigaye iminsi ibiri ngo bigaragambye bazarenda nawe mbona ubwo nyine dutangiye update nawe mbona bazalendo bikarakasa bagarura u Rwanda ngo bivugwa yuko ngo Rwanda ngo rwabafashe ngo bivugwa yuko ngo rwabafashije ngo idini ry'abazalendo rishingiye ku ngo ryagiye rifashwa n'u Rwanda bari kubihakana ariko nyibazo bita Paluku Viki ibaza ese abo muzalendo aba mu ba veranda musanga nawe ntabwo agiraho ahagarariye urumva ubwo rero abazalendo aramakuru mfite yuko mu kwigaragambya province ntagari kubyemera province ntagari kubyemera imira vuga ko izitambika iyo myigaragambyo gusa ntabwo province yezitangaza ivuge ko yuko ibabujije gusa ivuga kwitambika ariko nta kizere wabagirira kuko nubundi urebya nini nibo waba babohereje nibo waba bumvikanye nabo uburyo bigaragambya burya ubuyobozi kenshi bubabugisha inyuma urumva ubwo rero kugeza amagingo ya ngaya imyigaragambyo yabo kubaho sinzi yuko izabaho kuko hano wenda uramfasha gusa nkusemura gato ngo le wazalendo no pa de grisa goma nta torero bagira igoma nta rusengero ni partout honor kivu ati no muri kivu ya majyaruguru yose n'envisage pas paralyser les activités par des grèves à partir du 30 août 2023 tel que ça circulait sur les réseaux sociaux ati kandi nta mugambi dufite wo guhungabanya no guhagarika ibikorwa mu mujyi wa Goma uko byagiye bikwirakwira ku mbuga nkoranyambaga agakantu ukumve impamvu bavuze ibingibi ngo bari babashinjije ko ngo bari gukorana n'umwanzi ariyo mpamvu ngo bazateza akavuyo tariki 30 bikorewe Goma tariki Goma le 27 août 2023 urumva nejo le wazalendo sosi la ligne de front et ne participe jamais en jeu du Rwanda qui finance certaines sectes s'appelle Église de Wazalendo pleine de Rwandais en ville de Goma et compte sa mère de troubles pour favoriser la prise de Goma. Ati Wazalendo twibereye ku rugamba ntabwo tumeze nk'abamwe batwitirira bakoreshwa n'u Rwanda kugira ngo bahungabanya umutekano mu mujyi wa Goma. Le Wazalendo an appel à la vigilance tous azimits pour ne pas tomber dans le piège de l'ennemi. Ati Wazalendo turabasaba kuba maso kugira mutazagwa mu mutego w'umwanzi. Une secte d'un pasteur qui avait fait tuer ses fidèles à Fizi s'est déjà installé dans la ville de Goma et se dit Église de Wazalendo financée par les boîtes noires du M23 Rwanda. Ati déjà hari umupasiteri wabaga ifizi wasize warisha abantu iziri muri Sud Kivu atuba ari Goma yashize urusengero rwitwa Wazalendo atari ko deja twamenye ko n'urusengero rufashwa n'u Rwanda rukora n'u Rwanda na M23 na M23 no de Wazalendo que ce pseudon pasteur qui reconnaît l'existence de Jésus-Christ utilisé abusivement pour
la tuerie, l'attention des paisibles citoyens congolais de Goma pour avoir une popularité. Atuyunguyu ni rusengero rukoreshwa na sekibi na shitani kugira rusango yigarurire abayoboke baje kugira amajwi kandi umwanza baje kwinjira muri ibyo. L'église de Wazalendo n'existe pas dans la ville de Goma. Il s'agit d'une manipulation pire et simple. Ati rusengero rw'Abazalendo ntirubaho rwose mu mujyi wa Goma atahubwo n'abantu bashaka kubakoresha manipulation nta kindi. Le 30 août 2023, chacun répondra de ses de responsabilités, y compris les responsables de la dite secte située à Nyabushongo, selon les populations locales effrayées par des messages contre Christ prêchés dans ces hangars. Tariko, ejo bundi ku itariki 30, aba bagomba kuzasobanura ibyo bakora muri rusengero ruri hirya, avuze gatindo, avuze Nyabushongo. Ari ruri Nyabushongo, ati bitabaye ibyo bazabona ibyo bizabakorera. Ya ni byinshi cyane ntago twabivamo ni birebire. Pasteli ninde ntibigeze bamuvuga. Uyu ngo secrétaire exécutif Patrick Elik Paluku défenseur ne wanditse ibingibi de droit humain et porte-parole civil de Wazalendo Force. None se wasoye kandi itangaza ejo turarifite hano n'abasazi azitangaza yasohoye nyine urumva ya audio urumva muri make bamaze bari batangiye kubashinja yuko ngo bakorana n'umwanzi bakabashaka guteza akavuyo mu gihe wago nubo bita umwanzi so angara rero bari kugira gute bari kwihohora bashaka kugaragaza yuko ntawo bahuriye n'ibi ngibi bashaka kwiregura kuko bashobora kuba abaturage na leta bababwiye ati ibyo mugiye gukora sibyo nyo mugiye gukora sibyo gusa abantu mwitonde mutumba tuvuza ibingibi mukira aramukaje mu mujyi wa Goma gusa mugomba kwitonda mukabamenge mukareba aho bigerekeye aho bigana no kuri iri tariki ushatse yasiba nta cyane mvuze biki noneho hiyongereyeho nanone ikindi arabantu niba arabazalendo wa mugani wabo n'abasinzi ngo yase ngo iri gucana amakara ngo muri parike ya Virunga wumve no kubazimbaho bakabijyana Uganda no muri Kenya sero radio ngo niba ari RTCT niba ari kiye niba ari ibiki ariko ntiwabarenganya kwari nabyo perezida wabo saba yavuze mukanya sibwo amaze kuvuga kumwe na perezida Nkurunziza ngo bigire ku ngabo z'Uburundi nicyo kiganiro turi buze kuza kugarukaho turakimandaho ariko urebye ibintu biri muri Kongo man tabara Kongo twabivuze kenshi ikibazo iki gihugu gifite kabisa sinzi ikibazo iki gihugu gifite Theo nta muntu ujya gutangiza urugamba ngo avuge ibyo agiye gukora bari bamaze iminsi barihaye akabanga urumva mbese nta uzi ibyo barimo ariko nanone twongeye cyongeye gusandara aho noneho ari abaofisiye bakuru les officiers supérieurs bari ku ipeti rya koloneli kuzamuka urumva hatangiye wumvaga abaturage twaganiraga nabo batangiye kubwira abaturage yuko bagiye gutera dore hano sa abuze nibo baje kuza kurasana batazi no gukora
abana babagina muri guta tsabandora aha nibyo twavugaga ngo bari gutoza ingabo ese urabwira urabwira nta muntu cyo kurwana ngo byasase ariko twamaze kubimenya byose nta cyumweru gihari imirwano itangire kuko abaturage benshi twagiye tuganira ufituwe ufituwe mu gisirikare yagiye amubwira aramubwira ati mwitegure tugiye kurwana bitarenze cyumweru kimwe mu gisirikare cya leta nanjye ubwanjye ariho twivugani arambwira ati rwose we are ready kandi ari kuri front ariya ku rugi arambwiye ati nta cyumweru kiri bushire tutarwanye na M23 tutabirukanye bamaze kuzunguruka ibyo byo rwose kuvanga ruguru yacu hano za kibati ugakomeza kuzagera hehe ahantu bita ejuru ya za mwesu bamaze kuwarunda abasirikari ejuru ya mwesu bamaze kuwarunda abasirikari nejo hari amakuru twari dufite yuko araho bari bari kujya banyura aho bita za gahongore aho bita za ejuru za busihe bazamukaga berekeza iyo hirya ari ngo bazajyanwa n'indege za helikopteri gusa ikibazo cyaje kugaragara ni uko ngo indege zabaye nkeya ngo zidashobora kujyana abasirikari bangana kuriya ngo zibarundi hirya iriya ahubwo ngo bagomba kugenda n'amaguru urumva bagomba kugenda n'amaguru noneho kuko hari havutsemo impaka bamwe bavugaga bati bagende n'indege abandi bakavuga batese ejo nibagaruka bazamenya inzira nibagende n'amaguru bamenye inzira urumva wenda imodoka zibagezaho bita za iyo igasheberi nibarangiza bagende n'amaguru bazamukane za bikenyi yo hejuru za busiye bagiye banyure za gahira hirya za muheto bagende bakabe hirya iriya kuko ngo ntago bizeye amayira yo hepfo iyo ngiyo kugira ngo kuva Kisangani na za Warikare ni kure kuruta uko bagwa hano Igoma bakajya muri biriya bice urumva rero ni gutyo gusa ku ruhande rwa M23 nabo abaturage bariyo batubwiye yuko rwose abasirikari benshi umurongo munini nabo bagiye batambuka basa nkaho biteguye iki urugamba n'ibikoresho byose yewe nabo biteguye urugamba n'abajya kurukomandinga cyangwa se kujya kuruyobora tutari buvugira amazina ahangaha nabo bamaze kugerayo ubwo rero murumva yuko nk'uko abasirikari ba FRDC bagiye babwira imiryango yabo aye nababwiye imiryango yabo ngo niduramuka dutsinzwe mwitegure kuzahunga umujyi wa Goma aho kandi uko kumva ariko aho kandi nako bumvise teho turamuka dutsinzwe ati turateganya gutsinda cyangwa gutsinda turamuka dutsinzwe muzahunga gusa ntibababwiye ngo ni igihe n'icyo bazabatsindiweho niba bazatera ku munsi wa mbere bagatsindwa niba bazatera ku munsi wa kabiri bagatsindwa gusa nicyo kintu turi kujya tunenga tuvuga tuti umusirikare nyawo agira n'ibanga cyangwa no gupfa agira n'ibanga ba basirikari benshi mwumvaga ubu ngubu baradiployinze bamaze kugera mu birindiro warashonje gusonza se kandi ejo narabonye ejo bireba batunda imiceri manza babibutse shobora kuba babibutse kuwa gatandatu hari wambwiye ko bashonje nyine ari kuwa gatandatu ariko ejo hari ku cyumweru babura abagize icyo bararira ejo bireba batunda imiceri murumva yuko kuba impande zose zirimo kwitegura kuba impande zose zaramaze kuzana ibikoresho kuba impande zose ziri tayari aracura iki ruguranga yanjye ese bazarasa umunyakenya uri hagati kibumba na nyiragongo
ikibumbire muri Nyiragongo hano nibagiye izina ryawo hakuneye azira antenne ziri hano ijuru ya za kibati urumva urumva no kuvuga ngo ari mu munyakenya hagati hariya imibare ntiri gukunda ariko hirya mu shyamba abantu bashaka kunyuramo bakatakinga umugi cyangwa se nabandi bakanyuramo bakatakinga M23 gusa umunyakenya aba yabagiye kuhagwa kama kompara ashobora kumugwaho cyangwa se n'imbunda zeremereye tukagaruka Masisi ho ni ikibuga kirika ni ikibuga kirwanika ni ikibuga kigendeka umurundi yamaze kwideklara uruhanda hagazemo M23 nayo iricaye iravuga iti ibyo ntacyo bikitubwiye kuko nago tukibafata nk'abasirikari ba EAC uko mwamaze kugaragaza uruhande muhagazemo ubwo ni ukuvuga ngo mu gihe gitoya turaba twumva iki turaba twumva umuriro natwe turi tayari kubagezaho amakuru ibyabaye byose ariko ashobora kuba n'ibiganiro ntabyo niba ari byo utegereje byo ntabyo ntabyo nzi ngewe keretse niba ari amakuru amakuru b'ingabo baheruka muri Kenya ari Chiwewe wabonyemo Chiwewe ari wo wabonyemo Chiwewe ariko bavuze ko agiye kubiganira Chiwewe wamubonyemo na Chiwewe na ibiganiro reka tunyarukire ku makuru mwiriwe mwumva cyangwa se ku matangazo mwiriwe mubona ari tangazo rivuga ko M23 ngo yafatiriye abaturage bagera ku 150 ariko nanone hari irindi rivuga uruzirindi rivuga yuko abo baturage bari bahunze bigera bamwe baratahuka kubera ko nyaturababwiraga yuko bashobora kubica ubwo rero nuvuga ngo abandi bagiye gusenga ku munsi w'ejo ngo nabo ngo bafatiriwe na M23 kugira ngo bajyanwe mu gisirikari aya makuru ba twagerageje kubaza bamwe mu bayobozi ba M23 batubwira ngo ni ukubeshya ni propaganda ya Kinshasa ni itangazo ritagira uwaryanditse ngo ni Cellule de la Communication ubwo ngo ni urubyiruko ngo rw'ahantu bita Iburungu byawe byose ruri mu mujyi wa Goma ntabwo ruri Iburungu kuko ab'Iburungu twababajije turababwira ati turababaza ati se mu by'ukuri ibyo nibyo aba baturage bari bagiye gusenga barafatirwa terekareka ati baraje barasenga ku itabi baragije bisubirirayo nta muntu yigeze afata abaturage ngaya makuru nuko nguko ateye umujyi wa Goma wamaze ebere Travis imwe ko yafunzwe ngaya na garisha ngo ababisha aha umujyi wa Goma urazengurutswe uzengurutswe na FDLR FRDC na ba Wagner na bazalendo ngo kuko bafite amakuru yuko M23 ngo ishobora gufata uriya mujyi wa Goma ubwo rero urazengurutswe bamaze kuzenguruka ibice byose ako ntibibuza umutekano muke muri biriya bice ubwo nibandi bawufite kandi tumaze kubivuga oya bisubiremo bawufashe gute bande bawufashe bawufite bate bande bawufashe nabuvuze bawagire kandi mvuze yuko bawuzengurutse none se si kiseke tubazanye ngo baze barinde umujyi niba bari gukora imyitozo oya baraba ngo barahugose kugira ngo M23 itazawufata ngayo nguko rero imirwano ntayo uretse amasasu yo muri biriya bice bya za Kirurirwe hariya amasasu arahahora ntagiye amasasu atavuga n'igihe baba batari kurwana amasasu aravuga n'igihe baba bameze gute amasasu aravuga urumva rero ntago wavuga ngo hari imirwano yabaye cyangwa n'iki byose oya reka tunyarukire imahanga nyuma y'imirwano ikaze nyuma yaho twabwiye ko imirwano yahagaze ari uko abatembo n'abahundi bamaze gukubita nyatura bakayaka n'ibice bitandukanye kuva ubu ngubu nako kugeza amagingo ya Riog cyangwa reorganization
nabwira akunda ntago barongera ngo bagende babisubiza uduce bambuwe ubwo rero magingo yanga ya nuko bikimeze wenda ahandi habaye nitubera hano hose icyarimwe nituri imana wenda ahandi habereye ikindi kidasanzwe tuzabimenya uretse ko no muri Kongo anga hari network itameze neza urahamagara umuntu nimwumvikane cyangwa se bikikupa ubwo rero nibara habereye ikindi kintu runaka tutamenye tuzakibagezaho ejo ariko gusa mu bice bitandukanye bya Masisi na Rucuru na Nyiragongo nuko ibintu bihagaze icyo usabwa ni ugukora subscribe ugakora share ugakora na like kugira ngo uje wakira ibiganiro byacu bya buri musite wanyaruka hepfo murakoze cyane tuhereye muri Sud Kivu y'amajyepfo Dr Mukwege Prix Nobel witiriwe Prix Nobel de la paix uwe yakangurira urubyiruko rwa Bazarendo gukora imyigaragambyo bakamagana Monesco tugiri muri Sud Kivu uzi ko mu mpera z'icyumweru gishize humvikanye imirwano hagati y'ababembe n'abapfurero imirwano yaguyemo abantu benshi cyane guhereje rero imirwano ngo yarahagaze ngo babanze bashyingure abapfuye kuko bapfuye ku mpande zose ariko urumva na agahenge ko gushyingura nyuma yabwo ikizakurikira ndukimbaze gusa ngo barareba na ingo mu minembwe nyuma y'imirwano hagati y'ababembe n'abapfurero gusa ku Rwanda rw'abapfurero bamwe mu banyintu ba bari kumwe nabo uhagarariye abanyintu muri teritwari ya Uvira Mwenga na Fizi yasesekaye mu minembwe muri iki gitondo aza gusaba abanyamurenge ko baganira yagize ati twebwe ntabwo turi muri biriya bintu ariko kabona wenda ashobora kuba yabitewe n'ubwoba gusa abanyaminembwe bamusubije ko agenda akazana abayobozi babo abashefu babo bakaganira n'abandi bashefu bakumva ko hari icyacamo tukiri muri Sud Kivu abanyamakuru batatu bahagaritswe mu kazi kubera inkuru bagenda batangaza aba batatu rero bahagaritswe kubera ko ngo hari sinzi umustari rero ko kwitaba Imana mu mujyi wa Bukavu umuhanzi bagiye kumushyingura sinzi inkuru bashobora kuba barasoye ariko ngo baranatukana ku maradiyo yabo ibyo byatumye ishyirahamwe ry'abanyamakuru muri Congo ribahagarika iminsi 60 inzira zigi murenge umusozi ya Minembwe nyuma y'imyaka ibiri zifunzwe nta munyamurenge wemerewe kuzinyuramo ngo hari icyizere ko zaba zigiye gufungurwa ku ikubitiro ahitwa Igatobwe uyu munsi bamwe ngo babashe kubanyura kandi ngo bageze amahoro iyi ni inkuru nziza twayishimira Imana tunyarukiye n'ahandi i Beni abantu 29 bishwe na ADF Nalu pole nawe turi muri teritwari ya Jugu abasaga 14 nabo bishwe na ko ekode yes mu nkuru nyamukuru tuza kuganira turabwira ikiganiro cya Felix Tshisekedi hamwe na perezida w'u Burundi nkuru nziza bagiranye muri conference de presse bakoranye n'abanyamakuru mu rwa Kinshasa ubwo nkuru nziza iri mu ruzinduko muri iki gihugu gusa basabye perezida Tshisekedi yashimiye nkuru nziza none turakigarukaho nagari nkuru nziza yes sorry ndambitiranye akoze cyane reka twirwaneho ko nta kintu watubwiye irwaneho nta mahoro abaturage nta mahoro Minembwe nta mahoro ku ndondo nta mahoro gusa ikibazo cyane tubaka cyaba ikibazo ntabwo twabashije gukurikira amakuru neza
usaye baba twabashe kubona nari yatubabwiye yabari yabanyindo baje bashaka kumanika amaboko baje kwaga bashaka ibiganiro urakoze cyane matse aka nagace tujye kugarukaho umwe mu bayobozi ba M23 yatwandikiye urumva kuri ryatangazo twavugaga rya ba reka tubaze turi basomere uryumve aha ngo communiqué de presse uransobanurira itangazo ryagenewe abanyamakuru les hommes de Burungu dans le groupement de Bashari Kayembe Cheferi Bashari ati twebwe abari Burungu deviennent la cible imminente de terrorisme du M23 ati nitwebwe tubangamiwe na niterabwoba rya M23 in certain des jeunes et vient inève à l'église catholique de Burungu et amené vers Bwiza en territoire de Masisi ati haraba sore basenga hamwe nabandi ba pasteur bazanwa aho ngaho muri Masisi bwa catholique bwa catholique Goma le 27 août 2023 ati igoma hari ku iteriki 27 harejo le collectif des victimes de l'agression rwandaise RDF M23 alerte une fois de plus le gouvernement de la République démocratique du Congo ati shiramwe ryabugarijwe ni nibitero tugabgaho n'u Rwanda la communauté internationale ainsi que les institutions du mécanisme national et sous-région impliquées dans le processus de paix à l'est de la RDC Congo que les terroristes de M23 ont encore à lever une certaine de personnes en pleine kirte à l'église catholique de Burungu dans le Bashari Kahembe. Turamenyesha imiryango itandukanye mpuzamahanga UN turamenyesha leta turamenyesha ingabo zikorera ni byinshi bamenyesheje ko ejo M23 yaje itwara abantu bari bibereye mu isengesho muri kiriziya ya Burungu. Ils ont encore amené les jeunes et vient de Burungu et c'est de Lushebeche en pleine messe vers Bwiza en passant par Kabeza et Tabi en territoire du Masisi. Ati bafashe abajene benshi b'i Burungu n'ahandi na Lushebeche bari buzuye mu rusengero barabajyana bajyana mu bwiza abajyana mu bwiza aberekeza bita Kabeza na Tabi yes mu territoire ya Masisi les hommes deviennent une cible de terroristes M23 Rwanda Defense Force RDF et sont contraints d'intégrer par force d'autodéfense locale. Atabo ngabo rero barajyanwe kugira ngo bashirwe mu mitwe ya M23 témoigner une source locale nkuko tubikesha abantu baturage bari aho ngaho un papa d'une soixantaine d'années témoigner que ati umupapa w'imyaka ufite imyaka isaga 60 yatanze ubuhamya bukurikira. Ils sont venus en pleine journée ce dimanche le 27 août à l'église catholique choisissant les hommes et les jeunes forts et en les amenant vers Tabi prenant la destination de Bwiza. Ati baraje bakajya bahitamo abasore b'ibigango rwose bafite imbaraga berekeza muri utwo duce tumaze kuvuga. Toujours au travers un défenseur des droits de l'homme sur place déclaré que ati nanone nkuko tubikesha umwe mu ba mu mpirimbanyi zikeremwe muntu uri muri ako gace comme si cela ne suffisait après avoir pris en otage 150 passagers il y a une semaine.
ati yibukije ko ibyo bitari bihagije ati kuko mbere y'icyumweru kimwe bari bamaze gufata bugwate abarenga 160. Iri ni itangazo ni byinshi cyane ni itangazo banditse none reka turebe uko umwe mu bayobozi b'igisirikari cya M23 yadusubije ngo bongo mutupu kuri kwambaye ubusa ikinyoma cyambaye ubusa igisirikari cyacu kigira discipline nta gisirikari kigira discipline nk'ya M23 nuko kidatoragura uwari we wese umvise burungu twayifashe twafashe insoresore nyinshi ziri inyuma y'abaturwanya amabandi inkora maraso FDLR Nyatura FRDC nabandi benshi urumva baba extremiste baratsindwa urumva uyu munsi hari amahoro burungu twayifashe ari insoresore nyinshi ziri nyuma y'abaturwanyaga bari amabandi urumva inkora maraso FDLR Nyatura FRDC nabandi benshi baba extremiste baratsindwa uyu munsi hari amahoro nitutoraguzwa dukorana n'abakunda igihugu biyemeje kukitangira birengagije izindi nyungu z'ubuzima bisanzwe guhamagara government kubarinda urumva yabanje ngo mbese barahamagara government kubarinda yabanje ikarinda abigoma n'ahandi utaretse na Kinshasa uzuye impfu zidasobanutse za hato na hato uyu ni umuyobozi umwe mu bayobozi ba M23 wa twagerageje kuvugisha tumubaza kuri ibi by'iritangazo adusubije muri aya magambo ngira ngo murabyumvise birumvikana aha ngira ngo rero icyo usabwa ni ugukora subscribe ugakora share ugakora na like kugira ngo ujye wakira ibiganiro byacu bya buri munsi ikiganiro rero tugiye kwibandaho ni uruzinduko rwa president Ndayishimiye Evariste Ndayishimiye w'u Burundi uruzinduko yagiriye muri Congo Kinshasa kuva ku munsi w'ejo ubwo yakirwaga na Sama Lukonde ku kibuga cy'indege ni minisitiri w'intebe wa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo uyu munsi rero bagiranye ibiganiro byihariye na Perezida Felix Tshisekedi Chilombo yewe baganira n'itangazamakuru umutwe M23 ntiwigeze wibagirana muri ibi biganiro nibwo bwa mbere nakumva Perezida Tshisekedi avuga M23 atongeyeho le terroriste terroriste cyangwa l'agression nibwo bwa mbere cyangwa l'agression nakumva Perezida Tshisekedi yita M23 atongeyeho umutwe w'iki witera bwoba icyo tugiye kureba rero niki mu byukuri icyo tugiye kureba ese uburundi kuba ari bwo buyoboye EAC uburundi kuba ari bwo buyoboye EAC ikindi uburundi bukaba buri kugirana amasezerano na leta ya Congo ubushize twarabivuze tuvuga inshuro nyinshi yuko ari abasirikari bagiye rwihishwa bagera ku 100 bamaneko harabagiye muri Sud Kivu sibyo akaba nabagiye yo kumugaragaro muri EAC banagiye banagarukwaho n'ibitangaza makuru bitandukanye natwe ubwacu bivugwa ko bakorana n'igisirikari cya leta ya Repubulika Iharanira Demokarasi ya Congo n'imitwe yitwaje ibirwanisho ariko ishyigikiwe n'iki iri ku ruhande rwa leta Theo ibihari n'ibyaba byigaragaje kubyo twakomeje kugenda tuvuga urazi nagira tubanze dukurikirana iki kiganiro n'abanyamakuru ni minota gifite minota afite atugusa reka tubanze dukore umunota umwe iminota ibiri icyo kiganiro kiraza kugaruka nyuma yes kuba ni president de l'exercice arya president en exercice wa EAC kenshi
kenshi cyane mu bo reka tugaruke inyuma kenshi cyane mu nama zaberaga ibujumbura wasangaga perezida Evariste Ndayishimiye asa nk'urumagahuha urumva wasangaga kaguruka me karanga kandi karahanga kandi byaragaragaraga cyane mu nama iheruka itari itabiriwe n'abakuru b'ibihugu benshi uko yagiyemo perezida Ruto abandi bari ba ministri b'intebe undi wari uhari ni perezida Evariste Ndayishimiye byagaragaye ko nabo ubwabo batari kugira ute guhuza nako ministri w'intebe w'u Rwanda agezeyo ntiyigeze akanje indi yego byagaragaye ko batigeze bahuza hari tariki zingahe ku itariki enye z'ukwezi kwa gatanu uyu mwaka ikigaragara cyo habayemo kutahuza mu buryo bugaragara mu byukuri mu gihe perezida Ndayishimiye yarakiri ku mwanya w'ubuyobozi bwa Afrika y'Iburasirazuba agiye Kinshasa hasinywa amasezerano ku bijyanye n'umutekano no gukorana kw'igisirikari n'iki byose mu gihe nanone mbere yaho byagiye bigaragara ko hari ingabo kugira ingabo nta gitangaza kirimo nta n'icyaha kirimo ariko nanone ibintu byagiye byihisha ku ruhande byagiye bigaragaza ko harimo akantu k'imikoranire y'u Burundi na Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo ariko nanone hakibandwa kuko muri iyi nama ya nyuma niyo twabonye icyo bita kantonema irumangabo twari tumenyereye ko kantonema izajya isarambwe muri nyira muri sabyinyo bigaruka irumangabo ariko ukajya ubona yuko harimo gupushinga cyane kugira ngo y'umuventuruwa ijye rumangabo Theo wenda washyiraho iryo jwi tukaryumva asigaye tukabona gukurikiraho iki tukaza tukabona gukurikizaho ibindi bitewe n'ibyo twagize gute twumvise. Il est vrai, cher journaliste, que j'avais dit en son temps que j'avais manifesté un certain agacement vis-à-vis du comportement des forces. Et oui, n'arrivez-vous, le président Tshisekedi. Ati nyuma yabwo mbona hari imyitwarire itari yo ya bimwe mu bihugu bya S atariko kugeza ubu habaye inkubiri inama nyinshi n'ejo bundi yarabaye Jean Pierre Bemba ministre w'ingabo yayigiyemo iyi nama yarimo isobanura neza inyito ibyo twari twarumvikanye ndetse ni Rwanda twarabivuze ati kugeza ubu turi mu rwego rwo gutegereza kugira ngo turebe ibyo twavuze niba babishinzwe barabishyize mu bikorwa kuko byagombaga kuja mu bikorwa byihutirwa kuko M23 bwa mbere yabivuze yagombaga gushyirwa ahantu kuko bivuzwe na perezida en exercice Ndayishimiye twebwe twari twicariye dutegereje niba M23 izubahiriza ibyo bayibwiye ati ahubwo itabaye ibyo ati wenda ntegereje ko habi n'inama ya ES tureba aho bigeze ati ariko ndacyabona ari kurya bikimeze ati kuko ati zimbaraga za
izingabo za EAC zimwe ntizakoza akazi kandi nko ku Burundi bugakora nibarebere ku Burundi ati urugero aho bari barasoresha abaturage kandi aho Burundi buri ntabwo ibyo byemewe cyo bikagenda bigaceceka gusa gacecekwa ati uzaramba azareba turakoze May karame ikaduhere kuri ijambo bati hari ibihugu bimwe yageze ibi ntiyarya sibyo ati n'uyu munsi byo bihinzira M23 igasaba amataxi abaturage ati nimurebere ku Burundi Burundi aho buri bwakoze inshingano zabo bagomba kubereberaho ati gusa twebwe turategereje ababishinzwe icyo bazatubwira ati daleka contraire sinamwe murumva bizakurikira tumugibye bidakozwe timurumva bizakurikira munyamakuru aheza mbwi ati urakoze arabyumva ibi bisobanuye iki rero ngendekereza ko Evariste Ndayishimiye perezida w'u Burundi nk'umuntu uhagarariye nka perezida an exercice wa EAC afite role ikomeye akaba na perezida w'igihugu cy'u Burundi gifite ingabo muri Nord Kivu mu buryo bubiri yego muri Nord Kivu ni EAC muri Sud Kivu no bwumvikane bw'ibihugu byombi hari n'izindi ziri ku ruhande zabanje kwitwa EAC icyumweru kimwe kubera iki kari agace hari zimwe zagiye ku ruhande rwa leta izindi bivugwa ko zagiye ku ruhande zikorana n'umutwe wa gumino nge nagarizo navuze rero turi kudefinisa tubanza turebe ngo hari izindi zagiye nka maneko abamaneko hari izindi zagiye nka abamaneko bivuze ko ari guca umuvuno imivune itatu mu mukino umwe kandi bidashoboka nkitegereza nkavuga ngo aba bakuru b'ibihugu bya EAC harimo akantu njyewe naherekera nkubwira ngo harimo kumvikana byaranze bite impamvu batumvikanye ni iyi ni ukuvuga ngo hajemo amarangamutima n'inyungu za bimwe mu bihugu yego bamwe bakavuga bati M23 muvaho muri mujye rumangabo atari uko ashaka gukemura ikibazo ahubwo ari uko aryamiye kuki ku nyungu runaka sibyo abandi batese ni gute muvuga ngo M23 ijye rumangabo numvise bavuga ngo federute sibyo pre ministre w'u Rwanda ni wavuze ngo w'intebe w'u Rwanda ni wavuze ngo ni gute mubwira abantu mu biganiro mutigeze ngo batumizamo mukabafatira imyanzuro urumva kugeza uyu munsi mu mvugo yoroheje itarimo elegaburiya tugiye mu cyo bita aggression ushobora gusanga Kongo nayo ikorera u Rwanda aggression uyu munsi kise ke du bwa mbere nta aggression fuzo nyine ntago yabivuze ariko ntago yavuze terroriste ntago yeza avuga terroriste M23 sibyo yavuze M23 ejo bindi ngo twavuga tuvuga yuko ashobora kuba nawe iki kibazo cyaramurenze wabonye ibirego bamurenze urumva uyu munsi rero
usa nkaho yarayoboye ibiganiro erega turebye na manda ya president Ndayishimiye kuri EAC ishobora kubiri ku musozo ishobora kubiri ku musozo kuko ndakeka yaragiyeho muhe mwaka so mwaka umwe se bamara ni umwaka umwe urumva ubwo rero harimo ikintu cy'iki ubushobozi yari afite nibyo harimo gufasha president Tshisekedi ariko nabwo we yumvaga yuko wenda hari bizakunda bagenzi be bazamufasha icyo kintu kikumvwa ariko bagenzi be nabo baricaye barareba baravuga bati mu by'ukuri ibi bintu ntabwo ari byo ubwo urumva cyakizere cyaraje iki amasindi M23 nayo irabwiye ati ibyo ntago tubizi ntawo tuzajya c'est tout ifite amajwi yabo urumva uyu munsi rero kuba harimo imvugo yoroheje nabyita nk'iki nk'amabura kindi urumva kuba ari amabura kindi nuko babona yuko icyo kintu cyananiranye kandi president Tshisekedi aciye amarenga abivuze mu mvugo ya gipolitisiye ariko ahanini aciye amarenga avuga ati ibyo byose nibidakunda subiramo ati hari ikindi kizakorwa urimo urumva ni igiki ni igiki ni za mbunda twavugaga niba abasirikare bari kujyayo basi bagiye mu masengesho nyine yaciye amarenga nyine urumva nimurebere ku Burundi ahubwo se manda ya president Ndayishimiye ntagari umwaka umwe da manza ari imyaka ibiri kuko yatowe yatowe tariki zingahera tariki 22 z'ukwezi kwa karindwi umwaka w'2022 yaza kuba arusoza manda iba yararangiye niba ari umwaka umwe sibyo byose ni imyaka ibiri wenda ni ibiri ni imyaka ibiri cyangwa ariko badaheruka guhura kuba badaheruka guhura hari agasoza manda yiwe ukwezi kumwe kurangiye se ukwezi kumwe ko guciyemo ariko reka turaza kureba ibya manda n'abavandimwe mudukurikiye muri buze kudufasha tugaruke kuri iki kintu bavugiye Kinshasa ikigaragara cyo nibyo twa tukiriho ni amarenga yuko hashobora kuba iki ibyo byose nibinanirana azakoresha iki imbaraga urumva imbaraga rero nizikora abenshi nicyo kintu banategereje barebe imbaraga za FRDCC yiminjiriyemo agafu ko kuba yahangana n'umutwe wa M23 ese abacancuro nibo baje kuza kurwana nabo bahawe imyitozo yo kuba barwanya M23 bakayishobora dore ko yabirukanganye kuva icanga kugera Isake aho rero niwe arimo kwibaza n'ibinanirana kuko M23 ntago ikozwa ibyo kugera ute kujya rumangabo kandi wibuke ko bazanye rumangabo nyuma ya esabyinyi yes ikindi cya kabiri Tshisekedi aravuze ngo M23 yubahiriza iki ibyemezo ibyisabwa n'inama ya Rwanda noneho najya bikantera kwibaza harya president Tshisekedi we ibyo wasabwe warabikoze
kuwasabwa ibiganiro bagenzi be barambwiye ati hagomba kuba iki ibiganiro hakazama ga close gatoya kavuga kati twe nabwo twazanywe no kurwana iyo ni yes kiseke de nawati murwanye M23 uyu munsi niba president wa Republika ya Republika iharanira demokarasi ya Kongo atemera ibiganiro kuki ahatira M23 yo kujya muri kantonema harimo agatego ko kuvuga ngo nimugera muri kantonema tuzumvikana bose bazaba cyumvikanye imbunda barazishize hasi ntabwo kakana n'imbaraga bagifite azabafata ahubwo se ngiye ikibazo nabaza nyakuwa president wa Burundi abandi ba president bose bageze Kinshasa ko batinyuka benshi bakabwiza mugenzi wabo kuri tiganira yaba yibutse ijyo jambo kuri mubwira ehe aza kuri mubwira tuba twabibona bamukubitiye sabaze makuru ko byagenze yaba yibutse kubimubwira niba atabimubwiye niki kishye inyuma y'ibyo bintu sibyo amahi twe Claire niba atambwiye ariko kugira ngo M23 ije hari ya Sabyinyo cyangwa Rumangabo hagomba kuba ibiganiro ibyo byose rajya ruko dutegereje ibiganiro isi yabimubwiye cyangwa yaba yibutse kumwibutsa ko M23 yasabwe kusiga zone tampo irabyemera kubera ibiganiro ese yarabyemeye ibyo bavugaga Evariste yaba yibutse kuyimubwiye n'umwaka umwe bayobora uretse ko bategereza igihe cy'inama akabaharenga wa mezi sibyo navuze se urabyumva ikindi cyongeho niba atari ibyo ese izi ngabo zawe ziri muri Sud Kivu zagiye kugarura amahoro zagiye kurwana ahubwo mfite impungenge mayi muri Sud Kivu niba tareba neza niba tareba neza twirwana hirarasuko kandi rasuko ndayishimiye kuko hariya yego ni president an exercice oyase ariko iteka ngiye mbona hano ashira imbaraga cyane no guhora yongera ingabo ni muri Sud Kivu rigara fatanye niwe sibyo arafatanye uriya territoire ya Uvira yose territoire ya Fizi presque yose ihana imbibi n'u Burundi ariko ari cyo njya nibaza u Burundi bufite abasirikari muri Congo Uganda ifite abasirikari muri Congo u Rwanda rwigeze kubagirayo muri umoja wetu kenshi ko bajyayo abo banzi babo kuki batajya barangira ngo ba barase birangire Kongo ahari ni muri Kimungu Kimungu urakize ndakize Kongo ahari ni muhishira inyeshyamba zirwanya ibindi bihugu cyane urumva reka tubyumve kimwe u Rwanda rwagiye rushakisha abantu rubababura naho babahishe muki muri FRDC u Burundi abasirikare babamaze y'umwaka urenga igiye kubibiri sibyo Uganda nabo bagiye kumarayo imyaka ibiri kuki Kongo idashaka gutanga abarwanyi mutegetswe ibindi bihugu ari ibintu bibiri guverinema santrale bafite mu nyungu zikomeye baracyafite ibibazo cyane ni ministre yabivuze mu depute yabivuze ku mugaragaro bati president w'igihugu arindwa na FDLR abyo twavuze hano ntabwo ari ministre navuze depute arya bari hano mu depute yayoboye sen ane se yobora sena ntabari seni seni okay
wese narakwigeze ko depute simbije buri muya yaramwamagana icyo si cyambere ikindi cyongeye imitwe yitwaje intwaro yose nabazarindo umutoza ninde ntawe refaldis uzakurikirane neza ikindi cyongeye commandement ndetse naransenyemo nibande babirimo iki kintu cy'urwango cyagiye gukwira ndora tubivuga cyakwirakwijwe nande uyu munsi kiwowe nande donc hari ibintu byihishe aba bamukwege aba turi muri analyse ukwege kuvuga batari ko abazarendo ni mugende mwigaragambye muri noro kivu guverineri atabishaka kandi mukwege ari mu bavuga ngo rikijyana kanumvikana ni pri nobel nibi ikintu abamo cya report mapping urayizi murayibuka yese cyo agikorana nabande Kongo yaraguzwe ivuga ko habaye double genocide nibande se bakirema bakakigira igitangaza mukwege akajya hariya ngo abagore bafatwa ku ngufu ubu ngo ni M23 ngo ifata abagore ku ngufu sibyo Kongo yaraguzwe ibyo byose bitijwe umurindi nabandi nge ngiye kwereka kuno Kongo yaguzwe urumva Kongo buri gihugu cyose kije kubera intege nkeya kiyemeza ko kizayifasha sibyo kuva ziriya ngabo z'u Burundi zajya muri Sweden nure rugamba wumvise barwanya n'inyeshyamba arwo wumvise bigeze kurwana na Red Tabara ryari bararwanya inshuro zingahe bararwanya rwose inshuro zingahe zarubuga bigeze kurwana inshuro zingahe ariko kibabaje barangiza bakaza no kurwanya abanyamwe babarira icyo mubajije inshuro sinazibara ikingenzi inshuro barwanye niyo gisatu batwumva yuko barwanye bagiye guhashya imitwe umutwe wa Warundi bajya kugira gute guhungabanya umutekano mu gihugu cy'u Burundi bakigerayo barwanya akanya gato kugeza uyu munsi nta mirwano ngiye numva ihanganishije Abarundi ingabo z'u Burundi n'imitwe yitwaje intwaro irwanya iki u Burundi abo basirikare bamaze y'imyaka ibiri bari gukora iki nabwo wanyumvise neza bararwanye ariko se kurwana kwabo ubwiyombaza ngo byo byari bifite Yesu kurwana ko bararwanye rwose nyine ntago turi kumvikana bararwanye tubyemere ariko ubu baracyarwana tuzi umbaze ngo iyo mirwano yari imeze ite reka turi kumwe nuko utari kunkurikira sibyo nuko bagiye bashaka gushwana na FRDC uko FRDC yari kumwe na bamwe mu banzi babo banzi byumve neza bageze muri Sidiki nye nge nkubwira ngo ndahaze cyane hariya muri kariya gace aho bari FRDC batari ko dore umwanzi nguri bamurangira bamurangira makanika abarundi banitegura kujya kumurasa izo nguru nuko zimeze bagiye kumurasa iyi miryango mpuzamahanga yasohoye amaraporo ko ari genocide ikorerwa hariya ibwira Burundi mu gikugwa mu mutego sibyo nibo bazimije umuriro ariko Burundi bwari bugiye kurangiza abanyamurenge yari papasi se niyo yabajyanye yari papasi yabajyanye bari batumiwe na leta kuza kurangiza twirwaneho bahimba umuvuno wo kuvuga ngo bagiye kurwana Kongo yafatanyaga n'abanzi b'u Burundi bageze hariya barahindura bamenye ukuri batangira kurwanya koko intuze yabo ariko byabaye akanya gatoya n'ubu baracyahari birirwa bicaye icyo ndi kwibaza yes
bari gukora ikiriya nibaje kugarura amahoro bavuze ko bagiye kurwanya iki inyeshyamba ahubwo bari guhungabanya amahoro kuko nabari kumwe barabatandukanyije tureba abantu hirya n'uvuga nakavuyo bagiye gutera kare yakavuye umva kari masisi no muri sidi kivuho byikwinchuri 10 harimo akavuyo umenye misiyo yabo umenye ikigize urye nabo bwa bubona basa n'abatumvikana ho gatoya yes none uyu munsi EACE irateruye ijyanye igisirikari cy'u Burundi kugarura amahoro nabariyo ni ubyivugiye ngo harimo barahungabanya iki umutekano bageze iriya imasisi na he yose aho bagombaga kujya ntibagiyeyo sibyo abo bagombaga kurinda barahunze umushaki yo bariyo urumva kuba kirorirwe bahari nuko barebana na imuventuru wahwiri bararebana gutya sibyo kugeza uyu munsi mu byukuri ni cy'abarundi ingabo z'u Burundi cyangwa se ubutegetsi bw'u Burundi bwa Mariya abaturage mu burasirazuba bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kimwe ari na kimwe kirimo bivuze ko president Ndayishimiye ikintu ahubwo kiki kikimuziritse kugira ngo agaragaze uwo ariwe nuko agifitiye umwanya muri ese ariko umunsi uyu mwanya azawurambika sibyo ntekereza ko muri noro kivu no muri sidi kivu ingabo z'u Burundi zo zizarwanda ku mugaragaro niyo bishya bishira kuko ntabwo yagiye Kinshasa ngo nagira abwire mugenzi w'ukuri ntabwo amubwije ukuri uke mubwize ukuri kisekedi karakterize tujya tuzibona hariya kuri pano n'abandi ba president uko vuga turabizi kigeza mutonganya ahubwo bombi sinabonye twitter twitter ya radio kapi ntayibonye twayisomye hariya nese ubu muturage wo muri noru kivu na sede kivu cyangwa reste azavuga ko Burundi bwamumariye iki nta na kimwe cyangwa nabwo ushaka kuvonyoraho justement aho ngaho niho ture ni inyungu ushaka kuvonyoraho ni inyungu bashobora kuba ari kope ni kope twarevuze mu kwezi kwa kabiri kwa gatatu ni kope iri hagati y'abaperezida bombi sibyo none bikajya kwihisha kuri EACE urumva hano muri noru kivu yagiye ari EACE muri sidi kivu agenda ari ibintu biri bilateral none bigeze igihe bikoma ibindi bihugu noneho bigezaho bikoma ibindi bihugu muri misiyo mubiri gufatanya ngo n'umwanzi ariko se we uwamubaza uburyo afatanya ingabo ze zirenwa na za nyatura niko bimeze nyatura n'abarundi ntitwabonaga ama video n'ama audio n'ama foto bari kumwe imasisi ni bari mushaki ni bari nta bantu birirwa barasirwa imbere yabo cyane cyane ikindi cyongewe nasobanure uburyo izi zone netre izi zone tampo eske uyu munsi zirimo aho Burundi buri eske Burundi sibwo bwabererekeye FRDC na zirazanyatura n'aba bazarendo buri munsi bakaza kwica abaturage no kunyaga inka z'abaturage ntabyuzi tugende muri sidi kivu ejo bundi mu mikenge inka z'inyagwa ntibabafatanya hamwe na FRDC bari kubaga inka z'abanyamurenge cyane ibyo ntabyo yigeze avuga ntabyo yigeze ntabyo yatinyutse kubwira normalement buriya Evariste yabaye muri Congo muri est arayizi kurusha uko Kisekedi cyane yakagombye kumuha amakuru y'ukuri akamubwira ati kugira ngo turandure ikibazo cyo mu burasirazuba bwa Repubulika ya na Demokarasi ya Congo mu gihugu cyawe tukakagombye gukora gutya ABCD burya yure inshuti y'umuntu
mubwiza no sibyo noneho rero yabaye fizi yabaye uvira yabaye iriya misozi ya Minembwe yayirwaniyeho magingo ya arayizi amafoto turayafite arahitwa Kananda arahitwa Mwidota niba ari ukwenyegeza umuriro yeah. Ibi ntago bizakunda ntago bizakunda uburasirazuba bwa Republika Iharanira Demokarasi ya Kongo bukeneye umugabo hamye ubwiza mugenzi we ukuri cyane cyane ukanitwaza umwanya ufite yego akamubwira ati kugira ngo dukemure ibibazo ibi n'ibi tugerageze dukora ibi n'ibi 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 rwose nyakuwa prezida ibibazo bizakemuka sibyo nshuti zacu nshuti bakunze ba Bingo News TV ntawe turi ku breminga cyangwa tugire gute ahubwo turi kuvuga ibi sibyo ikiriho rero ni iki nuko n'uwabikora wese yareba yareba uburyo ikibazo cy'aba bavandimwe cyakemuka maze bakava mu bibazo bitandukanye ibibazo bishobora guteza igihugu akaga nako bidashobora kuko byamaze guteza igihugu akaga ba prezida rero beza ba prezida bacu wa muri Afrika mugerageze mu ngurana ibitekerezo mugirana inama murebe uburyo ibibazo byo mu burasirazuba bwa Kongo byakemuka kandi bigakemuka mu mahoro abantu bakabana kwituze teo urakoze nakoze cyane mayi icyo musabwa no gukora subscribe mugakora share mugakora na like kugira ngo mujye mwakira ibiganiro byacu ya buri munsi amaro y'Imana.